Igitondo cyiza nshuti z'umusaraba, igitondo cyiza kuri mwe mwese dufatanya gusangira ifunguro ry'umunsi mu migabane itandukanye y'isi nk'uko bisanzwe. Insanganyamatsiko y'ifunguro ry'uyu munsi iragira iti wikwemera ko Yesu Kristo avukira ahandi, muhe ikaze iwawe. Wikwemera ko Yesu Kristo avukira ahandi, muhe ikaze iwawe. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana nyirizina nk'uko bisanzwe, reka mbaririmbire indirimbo iri mu gitabo cyo gushimisha ya 164 igira iti Yesu avukira i Betelehemu. Haleluya, haleluya. Yesu azaza, ntago azatinda bene data. Reka dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, ibice ni 2, umurongo wa mbere tugeze kuri 7. Haravuga ivuka rya Yesu Kristo, myaka 2024 irashize tugiye kongera kwizihiza ivuka rye. Haravuga ngo nuko muri iyo minsi itegeko riva kwa Kaisari Augusto ngo abo mu bihugu bye bose bandikwe. Uko niko kwandikwa kwa mbere kwabayeho. Koruneliyo ategeka Siriya, bose bajya kwiyandikisha, umuntu wese ajya mu mudugudu w'iwabo. Yosefu nawe ava i Galilaya mu mudugudu w'i Nazareti ajya i Yudaya, umudugudu wa Dawidi witwa Betelehemu, ko yari uwo mu nzu ya Dawidi no mu muryango we,
ajya kwiyandikishanya na Mariya uwo yasabye wari utwite. Bakiri iyo, igihe cyo kubyara kirasohora, abyara umuhungu w'imfura, amworosa imyenda y'impinja, amuryamisha mu muvure w'inka kuko bari babuze umwanya mu icumbi. Twakire neza ijambo ry'Imana. Bene data, ndagira ngo tuganire aya magambo ajyanye n'ivuka rya Yesu Kristo. Wagombaga kuvuka, wavutse kugira ngo aze asohoze isezerano rye, kuko yari yasezeranye ko azaza gucungura umwana w'umuntu. Biratubwira ngo mu binyabizima byose nta n'umwe yabonetsemo, mu bamarayika bose nta wigeze abonekamo, ariko igitabo kibumbuwe arakibumbura aravuga ngo ni jyewe ugenda ujye gucungura umwana w'umuntu. Burya ngo hari ikintu kibi kiba mu buzima, gusaba uwo wimye ni igisebo. Uyu munsi uwo twanze kwakiramo umucumbikira avuka, umwami w'abami akarinda ubwo avukira mu gasozi, kandi hari amazu meza, amahoteli yari ahari, amazu meza arimo amatara n'ibindi, akavukira ahantu habi. Uyu munsi niwe twambaza, dukomeza kumusenga no kumwinginga kugira ngo azadushoboze kuzabana nawe mu bwami bw'Imana. Icyiza cye ni uko atajya atwitura ibihwanye n'ibyo dukora, kuko ari umunyembabazi. Arifuza nanone gukomeza avukira mu mitima y'abantu. Yavutse rimwe nk'uko natwe tuvuka rimwe, ntawe uvuka kabiri. Ubu tugenda tumusaba ko avukira mu mitima yacu. Yamaze kuvuka hashize imyaka 2024, yamaze gusubira mu ijuru, azagaruka kujyana itorero cyangwa se kutujyana abamwizeye. Haracyari amahirwe nawe ko wamwakira akakubera umwami n'umukiza wawe. Uyu mwaka nawe ukagira intego, ukemera Yesu ukavukira mu mutima wawe, ye gukomeza avukira hanze, ye gukomeza aba mu gasozi, ahubwo umurarike aze avukire muri wowe. Nta mpamvu y'uko wamuheza hanze, wamuheza ku irembo. Wikwemera ko avukira mu gasozi, ahubwo naze. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo byahishuwe ngo dore ahagaze ku rugi arakomanga, umuntu niyumva ijwi rye agakingura, ngo azinjira iwe babane, kandi ngo we na se bazabana muri wowe, babashe kugutegeka, bategeka imibereho yawe, aho unanirwa, aho utsindirwa, bagushoboze ibyo byose byakubase, ibyaha byakubase. Nubatabaza, nubasaba ubufasha, Yesu Kristo azagufasha kandi azagushoboza. Niko Pawulo yanditse aravuga ngo shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Kuko ngo yifuza gukora ibyiza, ngo ariko ibi bikamutanga imbere. Yesu Kristo niwe ujya udushoboza kureka ibyatunaniye, ubusinzi bwatunaniye, inzoga zatunaniye, ubusambanyi bwatunaniye, n'ibindi, ubunyamaswa n'ibindi biba mu muntu, ubwicanyi n'ubugome. Ibyo byose Yesu Kristo yiteguye kuza kuvukira mu mutima wawe kugira ngo aguhindure, nawe ube mwana w'Imana, we kuba umwana w'inyamaswa, we kuba umwana wa Satani, ahubwo ube umwana w'Imana. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi ritugire neza. Amen. Mwese mugire ibihe byiza aho muherereye. Reka mbasengere muze kugubwa neza. Uwiteka Mana Nyiringabo, ngo twizihiza ivuka ryawe Yesu Kristo ku itariki yemeranyijwe. Mwami Yesu Kristo, turasabye kugira ngo ubane na buri umwe wese, atangire agira amashimwe mu mutima we, kandi ivuka rya Yesu Kristo yongere rigira icyo rimumarira, rihindura ubuzima bwe, haba mu mirimo dukora, haba mu ngo
dutuyemo n'ahandi hose mwami Yesu Kristo. Yesu abe uwo mu buzima bwacu iteka ryose. Urakoze urakarama, bana natwe muri byose, shimwe n'icyubahiro byawe none iteka ryose, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umucunguzi wacu, amen. Mwari kumwe na mwene so Bishop Apollinaire Musafiri Gakombe, shumba mukuru w'itorero The Evangelical Calvary Church of Rwanda ICCR. Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe no kubarinda no kubakunda. Mbifurije kuzasoza umwaka mwiza, kuzagira ibihe byiza bya Noheli, kandi nkomeza kubabwira ko mbakunda, nzakomeza kubasangiza ubutumwa bwiza igihe cyose Uwiteka akintije umwuka w'abazima. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza.